reka mbasuze mwese nishimiye kongera kubana namwe kuri umunsi wa none. Reka nsuhuze abantu bose badukurikirana kuri groupe za Back to the Bible, n'abadukurikirana kuri Facebook ndetse n'abadukurikirana kuri za YouTube. Nejejwe no kugira ngo mbahugure abamaze iminsi banyandikira bati umaze igihe kinini utatugezaho ubutumwa bwiza. Arabambwiye bati kuki utigeze utubwira ku bijyananye n'ibi bihe twinjiyemo bya coronavirus, ko twabyitwaramo, ko twabyifatamo. Nabasezeranije ko nzabibabwira, ariko sinzi wamuvuga butumwa cyangwa se umwigisha wigisha ibintu igihe abishakiye. Oya, iyo mpawe ihishurirwa ndaritanga, ariko ntafite ihishurirwa ntaryo ntanga. Kubera ko iyo nta hishurirwa rihari, umuntu yigisha iby'ubwenge bwe, yigisha abantu ibiva mu bitekerezo bye bya kamere ye. Kandi iyo wigisha abantu biturutse muri kamere yawe, wa mupasiteri, wa umuvugabutumwa, wa umuapotre, wa biki, uhumekerwa n'abadayimoni. Uhishurwa n'abadayimoni, ukigisha abantu ibintu bituma barushaho kuzinuka ukuri, bakizera ibinyoma, bagakunda ibinyoma, bakinangira imitima. None rya jambo riri mu gitabo cy'Abatesalonike ba kabiri, muze kuhasoma igice cyose, ahavuga ngo kuza k'umugome ngo kuri mu mbaraga n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma, ngo kuko banze ukuri ngo bizere byatumye Imana iboherereza umwuka w'ubushukanyi, kugira ngo banze kwemera ukuri bose bakishimira gukiranirwa kwabo, baze bacirwe witeka. Uko niko abantu bose bigishwa ibiturutse mu bwenge bw'abantu bihimbiye, bihumetswe n'imbaraga z'abadayimoni mu bitekerezo byabo, bakabyibigisha abandi mu madini, bituma abo bantu barushaho kuba abanzi b'Imana. Umuvugabutumwa mwiza rero ategereza igihe cy'Imana kubw'umuhamagaro, yabona iyo revelation ihumetswe n'umwuka wera, akabona kuyishikiriza abifuza ubutumwa bwiza. Iyo rero wigishije ibiva ku Mana kandi bihamiriza Kristo, bikimura ibigirwamana mu mitima y'abantu, Kristo akaba ari we uganza mu mitima y'abo bantu, umwuka wera aherekeza ubwo butumwa. Ariko ari bwa butumwa buza bushaka icyubahiro, bwishakira indamu, bubohesha abantu amategeko n'imihango n'imigenzo by'amadini, kandi nyiri ukubuvuga yishakira icyubahiro n'inyungu ze, ibyo avuga biherekezwa n'imbaraga z'abadayimoni, bikica rero ababyumva. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo mwirinde umusemburo w'abafarisayo, nibwo buryarya bwabo. Rero mumbabarire, kuko ubutumwa mvuga ntegereza ko mpishurirwa, kandi iyo mpishuriwe simbaje kwivuga ibigwi, mbashaka kugira ngo bubatumbereze kuri uwo Kristo. Narababwiye kenshi kuva kera, abo bantu mwiruka inyuma ntacyo bazabamarira ku munsi w'ibyago n'amakuba. Ushobora gutanga ama example afatika. Hari terimi igikoreshwa ngo imbere y'indege. Avant génocide itaraba 1994 mu gihugu cy'u Rwanda, twese turakizi. Nibaza ko abantu bari mu madini y'abapentekote, abakatolike, abadivantiste, abametodiste, abangirika, ayo madini yabamariye iki ku munsi w'ibyago n'amakuba, intambara itutumba muri kiriya gihugu cy'u Rwanda? Babamariye iki se? Ahubwo bamwe barabatangaga ngo babicwe, babaziza ubwoko, abapasiteri bagatanga intama zabo. Yesu ntabwo yabisaba abapasiteri, ntabwo yabise mwene ababashumba, bita amasengaryana. Nimukure ibigirwamana muri mwe, mutumbire Yesu Kristo wenyine. Mureke gutumbira abantu, mureke gutumbira ibintu, mutumbire Kristo. Ngiye kumuvugaho rero gatoya mu mpuguro nshaka kubaha muri kano kanya, kuko aryo hishurirwa numva nagize. Mission ya Kristo muri Bible mujya musoma.
ukwimura ibigirwamana byari mu mitima y'abantu, biri mu mutima wawe. Ikintu cyose cyasimbuye Imana washyizeho umutima, ukagikundisha imbaraga zawe zose n'umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose, ukakerekezaho umutima, kiba cyakubereye ikigirwamana. Kuvuga ngo aho ngaho Imana nta kibanza ifite mu mutima wawe. Ku munsi rero w'amakuba n'ibyago, Imana itegereza kureba ko bya bigirwamana bizakugira icyo bikumarira. Baba apotre wirukanka inyuma, baba profete wirukanka inyuma, baba pfumu y'amafaranga, ya mitungo yawe, ya diplome yawe, ya PhD yawe, ntacyo bizakumarira ku munsi w'ibyago n'amakuba. Urugero dufatire kuri biri kuba hano ku isi. Murabona ko isi yinjiye mu yindi atmosphere, mu yindi monde, mu yindi mibereho itandukanye n'imibereho twari turi mu bushize. Kuva icyago cya corona kinjira, reka mbabwire gatoya kuri corona. Corona ni indwara yahimbwe n'abantu n'agatsiko k'aba Freemason n'aba Illuminati n'abandi ntashatse kuvuga n'imiryango 11 iyoboye isi. Iyo ni programme yateguwe kuva muri 1954. Perezida Obama yivugaho muri 2014, Bill Gates yivugaho 2015. Bateguza abantu icyo cyago kizaza. Mwibazaga se barahishuriwe, bareretswe ibigiye kuba, cyangwa bateguraga gahunda y'iyo programme bari bafite ibyo bashaka kuzakora kugira ngo bahungabanye isi yose. Ako gatsiko rero niko kagiye gusohoza ibyahanuwe, niko kari mu murongo wo gusohoza ibyavuzwe na Daniel, niko kari mu murongo wo kuvuga ibyavuzwe na Yohani byahishuwe, niko kari mu murongo wo gusohoza ibyavuzwe na intumwa Pawulo na ba Petero, natwe abo turabivuga. Ukuvuga ngo Yesu yabwiye abigishwa be ngo umwuka wera naza ngo azababwira byose, ngo ndetse azababwira n'ibyenda kubaho. Ntabwo byenda kubaho byari byiza umwuka wera azavuga, byari bibi. Ubu twabyinjiyemo kubera ko nta nyuguti n'imwe mu byanditswe izapfa ubusa, bizasohozwa byose uko byahanuwe. Ubu rero twatangiye igipindi cyo kwinjira mu bihe bya Antikristo. Yatangiye gukora kuva kera Antikristo. Antikristo yakoze kuva kera na Yesu Kristo ataraza ku isi. Yesu yaje asanga umwuka wa Antikristo ukora, kuko Antikristo ni ibinyoma, Antikristo ni ibirwanya ukuri, Antikristo ni ibirwanya gukiranuka kw'Imana. Antikristo si umuntu w'inyama n'amaraso. Antikristo ni iyo system y'imyumvire y'abantu irwanya Imana. Akora rero muri etape zitandukanye, ariko etape turimo, iki gihe turimo cya nyuma, Antikristo noneho arakora ku mugaragaro ku buryo abantu bose amaso y'abantu abireba. Ikinyoma rero cya mbere cyabayeho ni iki? Haniho nkundira Imana. Ikinyoma cya mbere kiriho mugomba kwirinda kandi mukamaganira kure, ni ikinyoma cy'abantu babigisha. Izo nyigisho twavuze tuzisanga mu madini, babeshya ngo Antikristo azatangira gukora ngo itorero ryarazamutse. Ntawe itorero rizajya. Itorero rizabona imikorere ya Antikristo. Ese ubundi itorero ririhe? Tubwizanye ukuri. Higeze kubaho itorero riboneka ku mugaragaro igihe cya Kristo n'intumwa, arazamuka. Amaze kuzamuka asuka umwuka wera kubizera i Yerusalemu mu cyumba cyo hejuru ari 120. Abo bantu badomeka isi, baramenyekana, baraboneka. Abapagani barabamenya, babakimenywa na bose. Yesu yarababwiye ngo ntawafata itabaza ngo arishireho inkangara, ngo arishyira ahabona kugira ngo rimurikire abari mu mwijima. Bamurikiye abari mu mwijima, baramenyekanye, barafashwe, barishwe, baratwitswe, bararenganijwe, baranyazwe, babaye impunzi. Iryo ryari itorero kuva mu kinyejana cya mbere n'icya kabiri kugera ku kinyejana cya gatatu. Kiliziya Gatolika ivuka i Roma, ubwami bw'Abaroma butangiza Kiliziya Gatolika kugeza amagingo y'itorero riri hehe. Iyo uganira n'abarokore barakubwira ngo riri mu ibanga. Nta torero riba mu ibanga. Iryo torero ryo mu ibanga ribaringa.
ni iry'abaringa cyangwa cyayatera iri mu karere k'ibiyaga bigari. Iryo ni itorero riri mu manegeka. Itorero ryo mu manegeka ntabwo ryemewe n'Imana. Buri kadini kiyita itorero, ubutekamutwe bwose bukiyita itorero, abanyabinyoma bose bakiyita itorero. Ufunze akantu kiwe ngo iri ni itorero rya Kristo, iri ni itorero ry'umwuka, nimusapotinga umurimo w'Imana, nimutere inkunga ubutumwa bwiza, ngo murabona tugera aho mutabasha kugera, nimusora amafaranga. Ni amatorero y'abaringa y'ibinyoma. Itorero rya vrai rijya habona, rigahamiriza Kristo ahabona, rigakiranuka babona, rikavuga abantu bose baribona, rigakoreshwa ibitangaza abantu bose babona, rigashyira amanga abantu bose babona. Itorero rijya ku mugaragaro, ntabwo ryihisha. Itorero ryo mu ibanga nibaringa, nta torero ryo mu ibanga ribaho. Iryo torero ni itabaza, iryo torero ni umucyo umurikira abari mu mwijima. None ryaba mu ibanga gute kandi abari mu mwijima bashaka kuribona kugira ngo riberere imbuto, ribabwize ukuri. Muganire n'abapantekote n'ababarokore bitwa ngo l'église du réveil, sinzizo reka none ngiye mbavuga ubu 2020 ngiye kujya mbavuga mvuge n'amazina mushaka murakare cyangwa kuko n'ubundi mu bafanatiza Yesu se ko mumuvuga Satani ko mumuvuga, ariko umuntu yavuga amadini murimo mukarakara. Ayo mapantekote, ayo mazayo, ayo ma restoration, ayo ma assemblée de Dieu, Anglikana, ayo maviva, ubwo budini bwose nazi salvation n'ibyo bwose bwiyita itorero rya Kristo. Kuki se birema ibice kandi itorero rya Kristo rigomba kuba rimwe, urukundo rumwe, umwuka umwe, umwami umwe, gukiranuka kumwe, amagambo amwe, kwizera kumwe, ariko bari divize bakiyita itorero rya Kristo. Ntabwo bishoboka, never. Ibyo si itorero, ni ama business. Nayo yandi muri rero reka bagirina ni muvi nyuma y'ibyo bi. Ushaka kubona ukuboko kw'Imana wese, ushaka gukiza ubugingo bwe wese, ushaka kurokora ubuzima bwe muri iki gihe twinjiyemo, hari ibintu bitatu nababwiye. Reka mbibibutse muri 2017 abankurikira icyo gihe. Narababwiye ngo vision ya BTB, Back to the Bible, iyi natangiriyeho guhagurutsa nkigisha abantu ubutumwa bwiza bwa Kristo. Abantu bariho barankondana bambwira ngo kuki ntashinga idini, ngo nanjye ntafungura ahantu ngo abantu bakaza kuhasengera. Oya, nasobanukiwe ijambo rivuga ngo igihe kiraje kandi kirasohoye, abasenga data bazamusenga mu kuri no mu mwuka. Ntabwo abantu bazasubira i Yerusalemu, ntabwo bazajya gusengera kuri uriya musozi wo hakurya. Abasenga data bazamusenga mu kuri no mu mwuka, kuko abameze batyo ngo nibo data wo mu ijuru ashaka. Icyo cyari ikiganiro cya Kristo n'umusamariyakazi muri Yohana, Evanjili ya Yohana igice cya 4, uhereye ku murongo wa 20 cyangwa se wa 20. Nicyo kiganiro Yesu yagiranye n'umusamariyakazi. Ariko iri jambo rya Kristo ntabwo kugeza ubu abantu baritahura. Ikintu kibabaje ni ukuntu amagambo Kristo avuga abantu batayasobanukirwa, ariko bagasobanukirwa amagambo y'abandi. Niyo mpamvu Yesu yabwiye abayuda ngo ngiye naje mu izina ryanjye ntimwanyemera, ariko abandi bose bazaza mu mazina yabo ngo abo bo muzabemera. Gusengera mu kuri no mu mwuka twarabisobanuye, tubabwira ngo BTB ntabwo dufite gahunda yo gushinga amadini. Genda umwigisha, nigisha iby'ubwami bw'Imana bya Kristo, mpamiriza Kristo mu kuri no mu mwuka. Nta cyubahiro cy'abantu dushaka ko batujya inyuma, nta n'amafaranga y'abantu dushaka banyuzwe n'ibyo dufite. Icyo twifuza ni kimwe, nimwimike Kristo mu mitima yanyu, maze muzabona gutabarwa kwe. Tubabwira rero ibintu bitatu. Icyo Imana yantumye kugira ngo mbwirize umuntu utaramenya Kristo amenye ko ubwe agomba gukora amateraniro yo mu mutima we na Kristo. Tumvikane neza, reka subiremo mu byumve neza. Umuntu personnel, umuntu ku giti cye, Imana ikeneye gukorana amateraniro nawe mu mutima nama we kandi ya buri munsi.
nabahaye urugero rw'abantu bagendanye n'Imana bafite amateraniro yo mu mitima yabo, batigeze baparticipa urusengero na rumwe, batigeze bagendana Bibiliya kuko ntiyari bwabeho, batigeze bagendana n'abahanuzi, batigeze bagendana n'abaapotire n'abapasiteri. Abo bantu babayeho. Uwa mbere ni Adamu. Abo nabo twumva bakiya Bibiliya duhamiriza. Uwa kabiri ni Henoki, ngo wagendanye n'Imana imyaka 365 bihwanye n'iminsi yuzuza umwaka. Uwa gatatu ni Metusela. Uwa gatanu ni Nowa. Uwa gatandatu ni Abrahamu. Uwa karindwi Yakobo, Isaka umwana wa Abrahamu. Abo ni abantu babayeho bagendana n'Imana, bagiraga amateraniro mu mitima yabo. Ibyiringiro byabo no kwizera kwabo n'ubuzima bwabo byari byaragomorewe iyo Mana. Ugukiranuka kwabo kwari kavukire. Haleluya. Bari inshuti y'Imana. Nta maeglize yabagaho, nta Bibiliya zabagaho, nta baprofete n'abahanuzi babagaho. Kamere yabo yari kamere yomatanye n'Imana, kandi Imana ntibayiboneshaga amaso y'umubiri, bayumvaga mu ijwi iganiriza imitima yabo. Ariko mwumva ikintu kibabaje giteye n'agahinda. Aho Yesu Kristo aziye kubw'ubuntu bwe, aje kwimika bwa bumana mu mitima yacu, Imana twayishyize ku ruhande, n'amagambo ya Kristo tuyashyira ku ruhande, dusubira i Yerusalemu kujya gushakira y'Imana. None se ko corona yateye, ayo madini mwemera mujya gutangamo ibyacuma amaturo bakabigishira inyoma, kuki atabatabara? Za mbaraga bavugaga mu madini bahoraga bahimbaza Imana ikomeye, haleluya, Imana igitangaza, turahambiriye, turabosha ibintu byose, uraba abashangara abasokoroyo, usatakira, turakuruye, turabohoshe. Corona ibacishije make bose n'amadini bagafunga, lockdown zikabakubita hasi. Naretse ayo mateatre. Ndababwira ibintu bitatu. Abashaka gutabarwa muri ibi bihe twinjiyemo, hazatabarwa abantu bagenda na Kristo mu mitima yabo no mu bwenge bwabo. Hazatabarwa abantu bakorera amateraniro mu mago yabo. Ariya magambo nayavuze 2017 abantu benda kunyica. Uyu mugabo ni igipinga, uyu mugabo arayobya abantu, uyu mugabo yaravangiwe, uyu mugabo arabuza abantu amadini. None ko muteranira mu mago, nimwige guteranira mu mago yanyu. Korneliyo umusirikare w'Umuroma niwe munyamahanga wa mbere wujujwe umwuka wera. Yawuzuriye he? Yawuzuriye mu rugo rwe n'umuryango we n'abana be. Petero yaje kwa Korneliyo abahesha umwuka wera mu rugo rwabo. N'iryari ingo zanyu ziruzura umwuka wera. Nimumbwira igihe ingo zanyu ziruzura umwuka wera, ko mujya kuwuzurira muri ya manegeka ngo ni isengero, mwatamu gasubira uko mwari mumeze. Mwavuga gute yuko mufite umwuka wera? Umwuka wera utuzuriye mu rugo rwawe, utawuzuranye n'abana bawe n'umuryango wawe, uwo mwuka wajya kumwuzurira mu maeglize gakondo. Misiyo ya Kristo nuko kuzura kubumana kuba muri wowe imbere. 2. Nuko kuzura kwa Kristo kuzurira mu byawe mu rugo rwawe no mu byawe. 3. Nuko kuzura kwa Kristo kurugaragarira muri babiri batatu bahuje umutima, aho bateraniye hose, yaba mu mago, yaba ku nyanja, yaba mu ishyamba, yaba ku biyaga, yaba mu bustani, ahariho hose. Imana n'umwuka iri muri bo, iyo bahuye babyumva kumwe. Ariko Imana yo kuzurira mu nsengero, ayo muzabona muzuzura abadayimoni. Imana ikora 24 hours, igendana n'abantu 24 hours. Niyo Mana ihimbarizwa mu Yerusalemu ku misozi. Kuri wa musozi wa Yerusalemu hubatswe inyubako z'abantu biyubakiye, bagafata n'amadeni y'amabanke ngo barubakire. Iyo si Imana.
kuki mudashaka kumenya imbaraga z'Imana? Imana mubona mwayirwanira, mwebwe abantu mwarwanirira Imana. Imana ko yihagije yirwanira. Muzabaze tujye muri Bibiliya, Umwuka wera yuzuzaga bene data bakuzuzwa b'abakire n'abakomeye, bagatanga amazu yabo akaberamo amateraniro, abandi bagateranira mu mago yabo n'abagaragu babo. Abantu bashaka gukira ibihe turimo, Yesu azabashyiraho ikimenyetso ari cyo Mwuka wera, n'abantu baterana na Kristo mu buzima bwabo bwa buri munsi. Corona, muravuga corona kangaka na gatonyanga mu nyanja ya Satani aberetse. COVID-19 ivuyeho, ubu tugiye kwinjira muri COVID-21. Corona 21, COVID-21 niyo iri kuvuka, niyo bari gukora. Hazaza na 22, hazaza n'ibindi kugira ngo misiyo ya Satani isohoke. Aho rero Satani niba yafashe isi yose n'abantu bose bari ku isi, kuko turi mu bwami bwa Satani. Narabibabwiye, mutangira kuzana amaverse yanyu y'uburofa babigishije ngo isi n'ibiyuzuye n'ibyo Uwiteka. Dawidi yabivuze muri kamere ya Dawidi, aramye iyo Mana, ahimbaza Imana mu gihe cye cya Ancien Testament. Nouveau Testament siyo yari arimo, siyo yavugiyemo. Muri Nouveau Testament ibintu byarahindutse, isi n'ibiyuzuye biri mu maboko y'umurwanizi Satani. Niyo mpamvu Yesu yavuze abwira abigishwa be ngo ndi kumwe nabo, ngo barinde wa mubi, ngo bari mu isi ariko ntabwo ari ab'isi. Yesu yasabiye abigishwa be ngo Imana ibarinde umubi, bari mu isi ariko si ab'isi. Yarazi ko ari aba etranje, turi ingenzi, turi abamusafiri, turi abapitanjiya, aha turi mu macumbi ya Satani. Isi nabayo n'umwami wayo Satani agomba gukora ibyo ashaka, nubwo mwasenga gute ntibizahagarara, bizakomeza. Bagenda bababeshya ngo Satani ngo ati Kristo ngo azatangira gukora. Yesu yaje ntabazabatwa abajyana he, muzabisogongera bien tubirimo. Aha ni ukwihangana kwabera no kwizera kwabo kuzagaragarira. Nta torero ryari riha, ubu rero rigiye kuvuka. Ubwoba bugiye gutuma abantu bashaka Imana. Ubu butumwa turi kuvuga muzabwumva. Mbere twarabuvuze muradusuzugura, muradutuka, muduhindura ubusa, ariko ubu bigiye gusohora ibyo twababwiye sasa. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Ubu bigiye gusohora. Ubwoba, nagiye ahantu nirutse gutemberera igihugu cy'abaturanyi cy'Ubudage, njya mu kaeglise kamwe k'abanyafrika bene wacu, kuva batangira amateraniro kugira bayarangiza. Ubwoba bwa corona, barasenga bakongera bagasenga, bakabira ibyuya bakaboroga. Ndabareba ndavuga nti sifite uko nabafasha, kuko nta jambo nari kubasaba, nta mwanya nari mfite. Hose nizagaruka petete kubafasha, ariko ubwoba bwuzuye abo banyamadini, abantu bose badafite ikimenyetso aricyo Kristo, buzuye ubwoba. Reka mbabwire ndangiza kugira ngo mwe kugira ubwoba, ariko ndabwira cyane cyane ababitiri badukurikira, abo tumaranye igihe bakomeje kubana natwe. Umuntu wese, ndangiza, wimitse Kristo akimura ibigirwamana, akerekeza umutima kuri Kristo, Kristo akakurutira amafaranga, Kristo akakurutira umugabo, Kristo akakurutira umugore, Kristo akakurutira abana, Kristo akakurutira uburayi, Kristo akakurutira imishinga, Kristo akakurutira tu akaba ari we uganza byose muri ukumva ko ari we priority. Reka mbabwira abankurikira, ntabwo Imana ifitanye ikibazo n'ibyo mukora, ntabwo ifitanye ikibazo na faiblesse zanyu, ntabwo ifitanye ikibazo n'ingeso zanyu. Oya, ibyo mugenda mwiyagiriza, gusambana, kubeshya, intege nke, kwiba, gutukana, imijinya, ntabwo Imana ifitanye ikibazo n'ibyo. Iyo mirimo ya kamere, izo ngeso za kamere, ayo matunda ya kamere, si cyo kibazo Imana ifite ku bantu. Ikibazo Imana ifite ku bantu ni iki? Nuko bafite imyumvire idahura n'iya Kristo. Imyumvire ya Kristo niko kuri,
kandi ukuri niko kubatura izo ngeso. None se wakwizera ibinyoma gute ukabatuka izo ngeso? Ufite ingeso zikuboshye, umuganga wazo ni Kristo. Uwo muganga Kristo, doctor w'abadocteur, uvura mu mwuka no mu mubiri, ntushaka kumwemera, kwemera ibyo akubwira, kwemera amagambo ye ari hano mu byanditswe. Ariko ukagenda ukemera amagambo yabo batekamitwe, abo besikro, abo bantu babeshya, akaba ari bo boriyanta bayobora ibitekerezo byawe. Abo bantu bakumarira iki? Ugafanatiza abiyita abakozi b'Imana, ahubwo ukabita abakozi b'Imana, ijuru ribabona nk'amasega aryana, ijuru ribabona nk'indyarya, ijuru ribabona nk'abaswa. Ibyo Yesu atemera wowe ukabyemera, ukabyemeza. Wakagombye kuba connected na Kristo akakwemeza ibyo yemera, apana we gushaka kwemeza Imana ibyo wemera. Abantu bakakuyobora mu bitekerezo. Izo ngeso rero mugenda mwirega, umuti wazo urahari n'imbaraga zisenya zirahari, ariko kugira ngo zikire nuko umenya amagambo ya Kristo yariyo. Ayo magambo ya Kristo niyo muti uvura imirimo ya kamere. Ayo magambo ya Kristo niyo ahindurira ubuzima umuntu. Erega imikorere ya Antikristo ntawe uzayihagarika ko agomba gusoza ibyanditswe, n'abanyabinyoma ntawe uzababuza, ariko hejuru yabo bose hari indi Mana ikomeye ifite ubutware n'ubushobozi. Uwomatanye nayo akikomereza kuri yo, akagendana nayo, akava muri ibyo binyoma n'abanyabinyoma, tutandukanya nabo. Iyo witandukanije n'abanyabinyoma n'inyigisho z'ibinyoma, ubwo umwijima ukurimo utangira kugenda uhunga, noneho umucyo wa Kristo kaza gusa. Uwo mucyo wa Kristo iyo ugusanze rero niwo ukuragira. Iyo rero ukuragiye ugenda unetraliza, ushwanyaguza ubukana bwa za ngeso zikuboshye. Niko rero n'abizera Kristo bamatanye nawe, izi nkingo bagiye gutera abantu, uko iminsi iri kugenda niko bagenda bahindura amategeko mu bihugu dutuyemo buhoro buhoro. Kuba izo nkingo waziterwa ku ngufu, ntabwo bazaba baziteye ubugingo buhoraho, nta nubwo bazaba baziteye umwuka, bazaba baziteye iki kibiri kizapfa kikahora. Kubw'isezerano ry'Imana rero igufiteho, urwo rukingo rukugezemo ruzahinduka amazi, kuko mwigeze guterwa n'inkingo kera muri abantu. Mwatewe iz'agasama, mwatewe iz'akokorishe, mwatewe iz'imibembe, sinzi ngo kwa shiyokoro n'ibindi. Mugibaza sinye baziduteraga turi abana kwari kugira ngo tubeho? Neva, kuko n'abazikora n'abangaba nyine bazikora, n'abo bari iminati bazitegura. Kuki se zitatwishe? Kuki tutapfuye? Rego hari abapfuye bien sûr, hari nabo zamugaje babimunga, ariko y'Imana irwanirira abatindi n'umugambi wayo dufiteho, ntiyabuze kuzinetraliza ntizagira icyo zidutwara, kuko Imana idufiteho imigambi yayo. Biragoye ko Satani yica umuntu Imana ifiteho umugambi, biragoye kiretse umugambi w'Imana usohoye. Niyo mpamvu nigeze kubabwira ubutumwa bwiza, ndababwira ngo umunsi Herode ni Pilato na Herode bagezwa imbere Yesu, amubaza ikibazo ati, uri umwami w'Abayuda? Undi aramubwira ngo urabyivugiye. Aramubwira ngo umwana w'umuntu ngo yaje kugira ngo ahamye ukuri. Undi aramubaza ngo ukuri ni iki? Aricecekera. Aramubwira ngo ariko ntabwo uzi ko mfite ububasha bwo kukwica no kugukiza. Undi aramubwira ngo nta bubasha mfiteho kiretse ubuhawe buvuye mu ijuru. Abafite ikimenyetso ari cyo Kristo bimuye ibyo bigirwamana by'abatekamitwe n'inyigisho zipfuye z'abadayimoni zizerera hano, Kristo akaba ari uvugana n'imitima yabo bakayoborwa nawe. Ntago urukingo iyo microchip n'indi byose
bizakugiraho ubushobozi, bizangiraho ubushobozi butabihawe, ubwo bushobozi butavuye mu ijuru, kuko ndiyashyire kuri Kristo. Ntibikunda, ntibishoboka. Biramutse binyishe, nuko ijuru rizaba ryatanze feve uyu tumukuyeho. Ariko nimba bidashobora kunyica, nuko ijuru rikindinze kugira ngo soze umugambi w'Imana. Rero abantu benshi mubereyeho kugira ngo musoze imigambi yanyu, imigambi y'amaproje, kurya, kunywa, kubaka amazu, mubikore nta problem. Ariko ku munsi w'ibyago n'amakuba, kuko byabatwaye igihe cyo gutekereza kuri Kristo, ngo mugire umushinga wo gushaka mu maso he, mwigirira mu mishinga yo gushaka iby'uyu mubiri, ku gihe cy'ibyago n'amakuba ntabwo iyo mishinga izabatabara. Rero kujya mu mishinga myinshi igatuma utesha Imana agaciro, ujya mu mishinga myinshi bigatuma Imana ikureke, afite ibyo yisunze bizamutabare mu gihe cy'ibyago n'amakuba. Nuko kibaza abantu bafite, twatangiye ibibya byo gukora kwa Antikriste ku mugaragaro, system yatangiye kandi bizakomeza. Proje bafite ni ndende kugera muri 2050. Muze kujya kuri YouTube, kuri yo Facebook yanjye, murebe ikiganiro cyabayeho hagati ya Sarkozy na Macron hashize igihe kinini. Iyo video igaragaza ukuntu bafite proje yo kugabanya abantu ku isi. Bazagabanya ab'Imana idafiteho umugambi, nibo bazagabanywa. Ariko uw'Imana wese ifiteho umugambi, uyu muntu wese wishinganishije kuri Kristo, akaba afite Kristo bagendana muri we, akaba afite Kristo bararana muri we, akaba afite Kristo wo mu rugo rwe, apana umwe wa dimanche muri amadini yanyu. Uriya ni Yesu wundi, Yesu wa fake, Yesu wo gusa, ariko yagera mu gihe cya za vaccine na corona bakamufungira imiryango y'amateraniro. Uwo ni Yesu wa moderega. Yesu wa vrai ntabwo bamufungira amateraniro, ntabwo bishoboka. Yesu wa vrai, reka mbisubiremo mu byumba, Yesu w'ukuri ntabwo bamufungira amateraniro. Kayizari, ubu butegetsi bw'abapagani bufungire Yesu wa vrai amateraniro? Ntibishoboka. Uriya Yesu wafungira ama eglise ni Yesu wa fake, ni Yesu wundi. Naramubabwiye, aboneka mu gitabo cy'Abikorinto ba 2:11, muhere ku murongo 3 mumanuke mugeze kuri 15. Yesu wundi niwe bafungira amateraniro, niwe bafungira imiryango y'ama eglise. Yesu w'ikiwani, iriya Mana y'iki gihe yahumye abantu amaso y'imitima ngo batamurikirwa n'umuco, niyo bafungira za eglise. Bafunga hariya ariko ntabwo bafunga umutima wanjye, ntibahafunga no mu rugo rwanjye, ntibambuza gusenga Kristo mu rugo rwanjye. Simwakira aba Yesu wa pirate, mwarekanye aba Yesu b'amapirate, mukarekana n'Imana z'impirate, mukarekana n'abita abakozi b'Imana b'amapirate. Ubu muzumva muri kino gihe kiri imbere bazatangira guhindura inyigisho, bankuraje abantu. Sorry gatoya, sorry ndumva telefone. Hello? Sorry ko barogoye gato, iyo telefone yashakaga, ariko dukomeze. Rero uyu Yesu n'Imana, lockdown iziza bagafunga ariko Imana bayitesheje agaciro we, ya Mana yo mu rusengero we. Imana bafungira eglise amategeko ya Kayizari, Nero. Kayizari neragafunga imiryango y'ama eglise. Muri Yesu nyabaki, ni Yesu Kristo Imana yacu rurema yagafungiye aba bategetsi imiryango ikadoda, ikababwira ngo nta nubwo muri buvaho ngaho. None abo bantu nibo bafungira za Mana za dimanche na samedi na vendredi mu misigiti, mu macaca zihe hose, bakabafungira imiryango. Iyo ni Imana nzima. Ntabwo mwumva ko inyuma abantu basenga ari ya fake. Tubwizanye ukuri, nimusubire mu byo nababwiye. Jewe Bahati narababwiye ngo
nimusubire mu materaniro yo mu mitima iwanyu mu mago. Ayo niyo materaniro batashyiraho lockdown. Ayo niyo materaniro ntawaya adasaba akide droit, adashaka ibyangombwa. Papa, mama, abana mwicare musome Bibiliya, mudebate ku ijambo, musenge, mushima Imana ko ibarinze. Iryo terero ntago bajya barifunga, ntibiba, ntawaritinyuka, barifunga gusa. Ko n'inshuti zaza mugapartaja mukaganira mu rugo rwanyu ko bikunda. Reka tugende gatoya mu byanditswe. Mbabwira amateraniro yabaye mu rugo, ngarutse kuri bwa butumwa bwa kera 2017 nigeze kubabwira, maze kugira ngo mwumve ibyo mbabwira yuko ntibyibuka. Amateraniro yo mu rugo ntibajya niyo mpamvu kwa Koronelio batigeze bayafunga. Mu cyumba cya mwene data hejuru buzura umwuka wera ntibigeze bayafunga. Ibyo ni gukunda. Umuntu afite uburenganzira bwo gutumira inshuti n'abavandimwe bagakora umunsi mukuru bagasangira. Ariko ko mutagendera muri ya mihango y'amasakramentu, Eucharistia, Penitensia, ishakure, iminyota, ya materaniro yo kuramya no guhimbaza, ya materaniro y'ibyacumi n'amaturo, ya materaniro y'ubuhamya sinzi n'amashimwe, ngo muba mwumva mutasinze. Biriya bintu ni ibihimbano by'abantu. Reka mbabwize ukuri, ntabwo biba mu iteraniro rya Kristo. Ntaho wabisoma. Ni programme ya Antikristo yashiriweho abantu. Ese ayo materaniro ukitakwicara iwawe mu rugo rwawe n'amateraniro yo mu rugo rwawe, pastor, nawe papa, nawe mama, nawe sister, nawe brother, ugashimira Imana, mumba mukunda publique ngo mugende mwiyerekane. Byo mbabwira, mwasokoje maquillage, rouge à lèvres, sinzi du costume, du cote, du cravate, urumva du parfait, pu kugira ngo ujye muri publique y'abantu benshi ko mu bira bintu by'abastari bajya kwimurika hari imbere nawe bakubona. Iyo uri mu bantu 5-6 mu rugo wumva utari fier yo kumva ntago wuzuzwa ngo ufunguke uvuge ibyuzuye umutima wawe bitudubise. Ibyo wabwira abantu 2-3 ni ngombwa ko bibwira abantu 100, 200, 300, 400. No, kamere idutwikisha ko twiyerekana muri publique. Ubuse ni muri kunkurikirana sindi kubabwiriza, sinzi n'abankurikirana uko bangana, ntacyo bintwaye. Ariko icyo mvuga kirasohoka kikakugeraho kigafasha umutima. Kwa Koronelio bateraniye mu rugo, urumva bateraniye mu rugo, buzura umwuka wera, bari mu rugo, nta handi bari. Abaroma igice cya 16 umurongo wa 5, munahiriza itorero ryo mu rugo rwabo, munahiriza na Epayenito uwo nkunda, ariwe muganura wabo muri Aziya bahindukiriye Imana. Itorero ryo mu rugo rwabo. Abikorinto ba mbere 16, 19. Abo mu matorero yo muri Aziya barabatasha, Akwila na Pulisikira barabatasha cyane mu mwami wacu. Ni itorero ryo mu rugo rwabo. Iyo ni imvugo, ni programme yashyizweho n'umwuka we. Amateraniro yo mu mago nimushaka kuyakora kubera umunebwe no kumva ko muzuzuzwa uko mwateye amakora simwasakuje n'ingoma na za synthetizer n'ibyuma byinshi. Itorero ryo mu rugo ngiri ni muri soma, nibana barisomera, nibana ribasomera mu masengero yabo. Eki dukomeze Timoteyo wa mbere igice cya mbere 13. Nubwo nabanje kuba umutukanyi n'urenganya n'umunyarugomo, ariko narababariwe kuko nabikoze mu bujiji ntarizera, kandi ubuntu bw'Imana bwarushijeho gusagirwa bufatanije no kwizera n'urukundo rubonerwa muri Kristo Yesu. Dukomeze twumva icyo batubwira. Mbaye imirongo mugende muyisome. Filemoni igice cya mbere umurongo wa 2, na Afiya mushiki wacu na Rukipo umusirikare mugenzi wacu n'itorero ryo mu rugo rwawe. N'itorero ryo mu rugo ntabwo habamo ibintu biremerera abantu. Hari uwanditse hano komantere kuri Facebook witwa Everine ati
wowe abapasiteri bazakurya iboro urabroka phrase dada yangu baba barandiye kera nuko bambuse ndano hari security ariko Yesu amishurira kuvuga ibinyoma byabo n'amanyanga yabo kuko nibyo byabohora abantu. Yesu yarambwiye ati nutabivuga ntabwo abantu banjye bazabohoka, mena amabanga yose ubishyire hanze kandi werekana ibyanditswe by'ukuri. Ubu ndi kubategurira ikiganiro cyo kuvuga ukuntu amadini yarwanije amagambo ya Yesu. Ndi gutondekanya amagambo Yesu yavuze yose mbere kuko amadini yarwanije, nibwo muzamenya ukuri kw'ibintu. Bamusaba ko ndabona yuko nani yanjye igiye gushiramo bateri, reka nkomereze nishiraho kuri charger. Murumva nta bundi butumwa mfite uretse kuvuga ibyo binyoma kugira ngo abantu bave inyuma y'ibinyoma bamenye ukuri kuba bature bakomezanye na Kristo. Nibwo butumwa nahawe. Harabavuga uracimanza urasebye abakozi b'Imana. Abo bitwa abakozi b'Imana ku Mana na amasega ryana, ntabwo ari abakozi b'Imana. Nafi ya mushiki wacu na Rukipo umusirikare mugenzi wacu ni itorero ryo mu rugo rwawe. Nabibabwiye 2017 mushaka kuntera amabuye. Murasakuza. Uno munsi ko muri guteranira mu mago yanyu. Ibindi nababwiye bizasohora. Ya bya 10 by'abatungaga n'amaturo mwe ba pasiteri mwe narababwiye mugende mukoresha amaboko yanyu mwibesheho. Ni mujye mu myuga y'ububaji, musudire, mukore electricité, mucuruza amagi, mucuruza ubunyobwa, mucuruze mukarange capati, mukore za boulangerie, mukore twa botike, mucuruza inkweto bibabesheho. Mureke kuremerera abitwa ngo naba Kristo muhora musabiriza muri shakanwa. Nimushaka kumva 2021 rero mfite amayishurirwa ngiye kubagezaho, kandi icyo ngamije ni ugukura abantu mu maboko y'abandi bajye kuri Kristo. Ni mujye kuri Kristo, haki ya Mungu mbagize ukuri. Ibi bihe twinjiye birakomeza ntibizahagarara. Uzarindwa na Kristo ni uwaranduye ibigirwamana akimika Kristo akajya akora n'amateraniro mu rugo rwiwe, kandi Kristo azabafasha, Kristo azabaha imbaraga. Abasenga data mu musenga mukuri no mu mwuka. Ayo maverse bagiye babarundarundamo ngo ya minsi uko yegereje kuba mibi ngo turusheho ngo guterana kwera, ngo ni muterane kandi turebe. Lockdown zaraje. Ubu muraza abantu bagiye kuzajya baterana mu bihe bizaza, hazajya haterana abantu buzuye bya vaccin babateye ibikingo. Mujye mubona hagiye hari imbere ngo agiye kukubita ikorasi ikubise hasi arapfuye. Niyo materaniro bagiye kujya bakora dimanche. Muzajya mugwa ku mapodium wigize umunyamwuka, haleluya urakoze Yesu pachi vaccine kurandura. Pastor ateri imigere mubona isererezeramo bagiye guhamba. Ariko abimitse Kristo bafite ikimenyetso cy'umwuka wera. Haleluya. Vaccine ntakizabatwara, bafite uburinzi, ntakizabatwara kandi barabyiyumvamo ko ntakizabatwara. Nta bwoba, bazuba bishingikirije. Uhagarariwe n'ingwara avoma, mpagarariwe na Kristo, ntacyo vaccine yantwara. Sinzajya kuyiteza, ariko nibiba ngombwa hakaza amategeko atuma ashobora kugeraho njya kuyiteza, kuko bashobora gufunga amaduka duhahiramo, bakagufungira amatrene, bakagufungira amabisi, bagashyiramo imipaka za perimi bakazitwambura, imodoka iki batizana certificat ya vaccination. Ntabwo nzanga kujya kuyiteza bigeze aho ngaho, ariko ntakizantwara. Ni nakintwara ntabwo bazaba bateye ubugingo bwanjye, ntabwo bazaba bateye umwuka, bazaba bateye iki kibiri kizapfa kikabora. Akiroho Kristo atabeba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Uno munsi numvise mfite ishurwa ryo kubabwira no magambo. Ntimugire ubwoba. Ariko hari condition.
mwiyambura izo nyigisho ziri inyoma mugenderamo, izo nyigisho za antikristo, izo nyigisho ziri mu madini yose y'abarokore zikomoka kuri Martin Luther nawe wakomokaga muri Vatican. Ni systeme y'abadayimoni, ni inyigisho zidakiza ahubwo zica, zijyana abantu mu kurimbuka. Amateraniro ya hehe? Mu rugo. Amateraniro ya hehe? Mu mutima nama. Ayo materaniro atanga umudendezo, ntabwo akwikoresha umutwaro w'ibyacumi, amaturo, ngo ayinyubako, ngo yo kugira gute na gute na gute. No, uba ufite umudendezo, nta kigushinja, ahubwo ufasha ushaka gufasha n'umutima ubikunze. Nta ukoriyantu uko ugomba gufasha, nta ukoriyantu uko ugomba gutanga. Oya, nta muntu ugomba kukwitana. Ariko kuki abantu bemera kuyoborwa n'abandi bakanga kuyoborwa n'umwuka? Ubwo ntuyoborwa n'umwuka wa Kristo, uyoborwa n'imyuka y'abandi. Ubwo bavuga ngo wowe ngo ku munsi w'ibyago n'amakuba ngo uzisunga Yesu akurinde, kandi Yesu atari umuyobozi wawe. Wayoborwa n'aba ngo ni barukawu, ukayoborwa n'aba ngo ni bande, ngo ni batidi, harya ngo ni ba Cliff Dora, ngo ni ba Chris Embassy, ngo ni ba Prince Ntazi, naranabibagiwe n'amazina ko sinjyana n'abareba. Ukayoborwa nabo b'i Rwanda ngo bitwa ngo ni ba Gitwaza, ngo ni ba Rugagi, ngo ni ba Masasu. Ukayoborwa nabo bitwa ngo ni bande n'abandi, ngo ni ba Bosco, sinzi n'abandi bita ngo ni ba Gervais. Abo bantu babayobora bakabarinda igihe cy'ibyago n'amakuba. Mwebwe abari bo babayobora bakaboryanta nkuko nani telekomande bayiyobora cyangwa irobo, mukavuga ngo abo bantu ngo hanyuma mukazamuga ngo Yesu babatabare gute? Nimugende bo babatabare, sibo babayobora mu bwenge bwanyu se. Nimuve inyuma y'abantu. Nanjye sinakuyobora jewe bahati, sinshaka kukuyobora. Hari Yesu kuyobora, kandi Yesu akuyobora ntiyakuyobora nabi ngo akwikoreza imitwaro y'ibyo udashoboye. Yesu aguha umudendezo. Umwana n'ababatura muzaba mubatowe. Nimumenye ukuri kuzaba batura. Ukuri ni Kristo, ukuri sabo bakozi b'Imana, ukuri si jewe, ukuri ni uwo Kristo mubwira. Ni spirit, ni umwuka afite ikibanza muri wowe, azakuyobora kandi azakurinda ibihe bigiye kuza kugerageza abari mu isi bose, nkuko mu Byahishuwe 3 havuga. Kuko witondeye ijambo ryo kwihangana kwanjye, nanjye nzakurinda igihe kije kugerageza abari mu isi bose. Muri iryo jambo ryo kwihangana kw'Imana urarizi kumvisa amagambo y'abandi ukanga amagambo ya Kristo. Nzayakubwira jewe bahati mu Misiri mbere ndi kuyategura, mbereka amagambo Kristo yateguye, abantu barayasuzugura. Uyu ni wo mutego nababwiraga 2017 akari imbere karahinda. Tugiye kwinjira mu bihe bibi, abantu bazajarajara, abantu bazashakisha Imana, abantu bazazenguruka, abantu bazaterwa n'ubwoba, hazaba ibikomeye. Ubutumwa buri Matthieu 24 ubu niyo tangiro gusohora sasa. Iyi video urayikeneye kuri WhatsApp, biraza kugorana kiretse nushaka application yo kuyi downloadinga kuri Facebook ukayibika kuri yo Facebook yanjye. Sindi bushobore jewe kubikora, ariko ze kuyireba izaguma kuri Facebook na problem. Abakristo ba mbere barahigwaga, abo mu itorero ry'intumwa basengeraga mu bihanamanga. Mu bisoro mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 11 mu manuke chapitre verse yose kugera kuri 33 ngo bari barasize ibyabo, basengeraga mu buvumo, mu mashyamba, bari baranyazwe byose. Barahigwaga na banyina, bahigwaga na base, bahigwaga n'abavandimwe, bahigwaga na culture, umuco. Bahiga ngo bataye ibigirwamana by'iwabo n'amategeko y'iwabo, bikomereza kuri Kristo. Ariko bamwe bw'abiki gihe nigira ba Kristo mugasha no kugira abanyamwuka, munashiba ama mayonnaise na mamireti, niguru ya makuku, sibi na mabrochette na mazingaro, na tumabenze, mugashaka kwigira abanyamwuka. Ese Imana yinda yatuma umunyamwuka gute? Kimwe n'ababa twese turi hani Burayi, tunafika hapa Bulaya, tutangiye kubona ibyo tutabonye muri Afrika. Imana turayisuzuguye. None bose bashize ubwoba bwarabatashye kubera ibya corona.
Imana ndayikunda, izi gukaranga ikiremwa muntu, ikagikaranga nk'uko bakaranga ifiriti ku ipanu. Umuntu akigira karaho kajya he, akigira igitangaza, Imana iti ndaguteza ibi, nzabakaranga. Uzemera gukarangwa agashyi, nzamuha ubugingo. Udashaka gukarangwa ni umwana wo kurimbuka. C'est ça. Niko bimeze. Abasengera data mu kuri no mu mwuka nibo bafite uburinzi. Kandi nubwo twapfa tukava muri uno mubiri, dufite assurance yo kubonana na data. Ntabwo dutinya urupfu. Ikizakwemeza umukristo wa vrai ntabwo atinya gupfa. N'aba Petero ntibatinye gupfa, n'aba Yohana, n'aba Paulo, n'abizera bose ntabwo batinyaga urupfu, kuko bari bazi ko iherezo ryabo ari uguhura na data n'uwabahamagaye. Ariko mugende mureba abantu bose bari muri aya madini bafite ubwoba bwo gupfa, bafite ubwoba bwa vaccine, bafite ubwoba. N'ubwoba bwarabatashye. Hari n'abatangiye kwimuka bava muri Amerika basubira muri Afrika. Ubwo bahunze antikriste muri Afrika. Mumuhungira muri Afrika, mwanze kumuhungira muri Kristo, muri gutangira gupanga kwimuka. Abandi nabo kubera lockdown zatumye badashobora no gufata amatike y'indege ngo bimuke. Ngo baraza muri Afrika niho hantu. Reka mbabwire umugabane wa Afrika ndawuzi. Afrika niyo ifite abategetsi basamye nk'ingona, bategereje amafaranga ya Banki Mondiale kugira ngo batere inkingo abaturage babo. Abaperezida bake cyane muri Afrika bahanganye n'abazungu ku byo kwemeza urukingo rwa corona mu gihugu cyabo. Ni bake cyane. Uwagana yarabyanze, ariko naho amaherezo abafrimasoni bazamutekinika bamukureho. Magufuli yarabyanze, bazamutekinika bamukureho. Bari no kumwishyuza yo bamuhaye miliyoni 27 z'amayero. Nutemera ko hari corona ngo tukohereze inkingo udusubiza amafaranga yacu. Biri ku mavideo babivugira muri Union Européenne mu nama. Uwa Madagascar yari yaravumbuye umuti wa gakondo w'ibyatsi. Muzongere mu mwumva avuge. Baramubwiye bati nukomeza gushakuza wamamaza uwo muti, tuzagukopera inkunga zacu. Ni systeme ya antikriste turimo. Nta uzayihagarika. Uzayirokoka nuwagize Kristo ubuhungiro, akimura ibigirwamana by'abita abakozi b'Imana, ukiyambura umwambaro w'inyigisho zipfuye zose, ukimika amagambo ya Kristo muri wowe. Niyo protection dufite yonyine. Apana amagambo y'abantu. Simvuze amagambo yanjye bahati. Apana amagambo ya nakana. Ndavuga amagambo ya Kristo niyo azaguproteja. Yesu yaravuze ngo ndakomanga, umuntu nakingura ndinjire dusangire. Kristo yagukomangiye kangahe wanga ko musangira? Ariko abita abakozi b'Imana barakomanga bakuzaniye inyigisho z'ubuyobe ukabafungurira. Bakakuzanira imihango n'amategeko ukabafungurira. Uno musiri bagutabara rero muri bibihe twinjiyemo. Abantu bari gukora amasengesho menshi cyane ngo barahagarika ngo baraneutraliza ngo bya corona ngo birimo 666. Ntabwo Imana ikeneye amasengesho yawe n'urusaku mu matwi yayo, ikeneye ko amagambo yayo yinjira muri wowe. No gusenga gufite fondation kugomba kubakiraho. Nimba gusenga kwawe kubakiye kuri fondation y'inyigisho z'ibinyoma, gusenga kwawe kumeze nk'amazi ukubita ku rukuta rw'inzu. Kiritsa amagambo ya Kristo uyakurure. Ahubwo reka mbagire inama, niba mushaka gusenga neza, nimusenge muvuga muti Kristo ndaca bugufi ndihana, ubutamenya nagize n'ubwiyemezi n'agasuzuguro no kuzerera ngushakisha nkakubo sinkubone. Mishurira amagambo yawe, nyisangira, mishurira amagambo yawe Kristo. Kristo aragusanga, iyo ubigiriye umutwaro aragusanga. Aza gusanga mu buriri, aza gusanga muri salon, aza gusanga ku kazi, azaganiriza ibitekerezo byawe, guhishurira amagambo ye.
iki gihe tugezemo ni igihe cy'uko umuntu agendana na Kristo kuruta kugendana n'umugore wawe, kuruta kugendana n'umwana wawe, kuruta kugendana n'ibindi bintu n'abantu. Kugendana na Kristo mu mwuka, apana mu mubiri. Mu mwuka uzabona ukuboko kwiwe. Ntabwo badufite bw'ingingo nizize zizatera umubiri, zizatera umwuka, zizatera kwizera, zizatera ubugingo. Oya, Yesu yavuze gute muri Matayo? Ibitangaza bizagendana n'abanyizera. Abo bizera kino gihe bari hehe? Ibitangaza bizagendana n'abizera nuko bazaribwa n'inzoka ntacyo zizabatwara. Mugira ngo hari virusi iruta inzoka y'impiri, ngo ariko ntacyo izagira gute izabatwara. Bazanywa ku bintu byica, ntacyo bizabatwara. N'izo nkingo ntacyo zatwara imibiri yacu mu gihe umwuka w'Imana ari kumwe natwe. Kuko ibyo muri kwivugisha ngo ntituzaziterwa, ngo sinzajya umva, bazafunga imihanda, bazafunga alimentation, bazafunga amaduka, bazafunga amatransporo, bazafunga indege, bazafunga imipaka, bakontrole barebe yuko ufite certificat ya vaccination. Niyo uzatanga ruswa ngo bayiguhe ku buntu. Ndarangije. Turabizi ko ibyo tuvuga bikomeretsa abanyedini, bigakomeretsa abantu bigize abakozi b'Imana cyane, bigira abanyamwuka, ariko nge ntandi ngutumbereza, sinkubwiye ngo ntumbere, sinkuhamagarira muri church yanjye, nta church jewe nashinze hano, kenye muri Back to the Bible, jewe ndakubwira nkugira inama ngo iconnecte na Kristo wabambwe. Umugira wa mbere akubera inshuti magara, akurutira ibintu byose bibaho, agire valeur, agire icyubahiro, agire imbaraga, abo umwami Kristo mu rugo rwawe, Kristo mu mutima wawe, Kristo mu rugendo rwawe, Kristo mu byawe byose. Azakurinda ibihe bibi bigiye kugerageza abari mu isi bose. Yari mwene Sonora Bahati, Kristo abagirire neza, kubyumva no kubitahura. Ndi gutegura inyigisho mu gihe kiri imbere, nzayishyira kuri Facebook, igaragaza amagambo ya Yesu Kristo ubwe yavuze muri izo Bibiliya mugendana, ariko amadini akaba yararwanije izo nyigisho za Yesu. Nicyo gituma abantu bari mu byizerwa bipfuye, kuko banze amagambo ya Kristo, bizera amagambo y'abantu. Kuryamana Bibiliya sibwo bukristo, kujya mu mirimo y'Imana mu idini sibwo bukristo, gusengerwa ngo ugizwe n'aka ngo baye pastor sibwo bukristo, kwitanga ugatanga amafaranga ngo urafashe imfubyi n'abapfakazi sibwo bukristo. Ibyo ntibyemewe ku ijuru, ntabwo Imana ibyemera. Icyo Imana yemera ni kimwe, nuko amagambo yavuzwe n'umwana wayo Kristo afite ikibanza mu bugingo bwawe. Abayiburayi igice cya 1 umurongo wa 1 avuga gute? Kera Imana yavuganiye na basogokuruza bacu mu buryo bwinshi no mu bihe byinshi, ngo ari kuno munsi wa none iravuganira natwe mu kanwa k'umwana wayo. Ibyo Kristo yavuze sibyo ugenderamo, uragendera mu byo Papa wa Roma yavuze, mu byo Gitwaza avuga, mu byo sinzi ngo Rugajya avuga, sinzi ngo ibyo Masosa avuga, sinzi ngo ibyo Rukawa avuga, sinzi ngo Krisemba avuga, sinzi ibyo Krifodora avuga. Ibyo nibyo ugenderamo. Wabisuzuma wakumva ari byo Kristo yavuze. Genda ufata amagambo yabo bose wemeraga abakozi b'Imana, wicare ushishoza amagambo ya Kristo, wumve ko ariyo bavuga nkuko Kristo avuga. Wange ibya Kristo ukumva iby'abantu, hanyuma igihe cy'ibyago cyagera ngo Kristo nakurinde, genda abo bakurinde rero, kuko ari bo wizeye kandi ari bo wumvira. Yesu abaho umugisha. Mukomeze gutumye kuri Kristo, nushaka unkunde nushaka unyange, ni hahandi Yesu arambwiye ngo babwire bave ku bantu baze kuri jye. Abashaka uburinzi baze kuri jye Kristo, kandi bongere bashishoza amagambo yanjye, bazasanga amagambo navuze mu byanditswe, siyo magambo bagenderaho, bagendera ku magambo y'abantu. Yesu abagirire neza kandi bayi tuzasubira. ko tubasuhuza ko tubamenyesha yuko zino nyigisho abazifuza n'ibibazo bashobora kubaza ziboneka kuri Facebook, link ya BTB Bahati na Back to the Bible group WhatsApp
na Back to the Bible NL YouTube. Ku bazagira ibibazo rero naho bazibibariza kuri telefone guteranya 31 688 nizo nimero dukoresha za ministry ya Back to the Bible. Murakoze.